Nkunda imboro kabisa, kuko imboro igira icyo ifasha mu mubiri. Agiye kumfunga, umufana agiye kumfunga, twahise twiraranira, abankubise senkani. Ngo Naramunyariye, umukozi aza gukoropa round ya mbere, i round ya kabiri, ariko yari afite imboro iryoshye. Umufande yari afite Ejo mu gitondo byo kubona imboro iryoshye, ikabyuka ijya gukora ubukwe. Imboro iryoshye, nawe ubona ko iryoshye, mu gitondo ikabyuka igira ute? Ijya gukora ubukwe, si wababara? Uba ushaka kuyigumana se? Cyane, imboro iryoshye wapfa kuyisiga fo. Iyo umuha igice, aba agira ngo anyare, umugore atangira anyare gake gake. Kuyimuha igice, ntabwo uyishyiramo yose, uyishyiramo igice kimeze gutya. Wenda nk'urugero, iyi ni imboro yose, uyishyizemo igice. Noneho kugira wa mugore ase nk'uyumva neza, uyimuha igice nk'umunofesa, kumunofesha gake gake. Iyo bayiguhaye igice, wiyumva ute? Biba bimeze gute? Ah! Utangira kumva uburyohe utari wumva, uburyo noneho yayigushyizemo yose, nanda yishyiramo yose, ukumva noneho utangiye. Eva, nanone tuguhaye ikaze. Yiyicarira, nkayisisa wa Buri mugabo agatangira ibyo kuvuza imboro hanze akabyibagirwa, akajya aza kwa Eva Uri muganga kwivuza. w'imboro. Aha niyo mpamvu mbabwira ati: abantu barwaye imboro, mujye mugerageza mwivure. Kwivura ntabwo ari ukujya kwa muganga nk'uko abandi ngo bajya kwa muganga kugura ngo iriya miti ngo yo kunywa, ngo yo gusigaho, iriya nta kigenda. Yangiza uruhu, ugasanga wenda n'ako wari ufite mu mubiri karagiye burundu, no gushyukwa bitangiye kwanga. Ariko iyo warongoye, ukagira n'umugore ugufasha, wenda akajya agerageza kuyisoma buri kanya buri kanya, nyambura iratangira igashyukwa. Sasa Eva, Ubaba. Eva. Ufite akantu k'agakorona, menya ari imboro na sikaneri igitondo. Ngo washishe imboro igutera igituntu. Mfite ikibazo ko umugabo wanjye afite amanyari menshi cyane, kandi nkaba ikibazo cyo gusisa imboro nkaba numva njye nagishobora, nkajya mbikora umugabo wanjye. Amanyare ubwo ni ibiki? Amanyari ni twa tuntu umugabo aba yashutswe tukava mu mboro, tumeze nk'utuzi. Dusa Bita nk'utuzi, amanyari. tumeze nk'utuzi tw'umweru. Yego, gusa Ati ururenda. Ati ibyo bita ururenda. Ariko ubundi hari n'ababyita amanyari. Ati ko umugabo wanjye agira amanyari menshi cyane, akaba ari ururenda rwinshi cyane, ubwo ngubwo najya musisa gute? Ndavuga ati: wowe jya ugerageza usise nk'usisa ku ruhande y'imboro. Noneho kujya gushyiraho umutwe mu kanwa w'imboro, ujye ugerageza, ni umugabo wawe uramuzi ko ari muzima, nta kibazo afite, ari amanyari aba meza. Ni nk'uko abagore benshi bakunda kuba barigata amasoro y'abagabo babo, wa mugabo ku buryo ajya kurangiza amasororo ugasa nk'ayarangiriza mu kanwa, cyangwa abenshi bakunda no kuyisiga kugira ngo bagire uruhu rwiza rukeye. Ntacyo. Bishatse kuvuga ko uruhu rwiza, abantu buriya barwaye uruhu, iyo gahunda ngo bimeze bite? Urabona wenda nk'urugero, reba nk'umukobwa ugitangira kurongorwa, afite ibishishi mu maso, cyangwa nk'umusore ufite ibishishi mu maso, iyo yatangiye kurongora, urabona uko wa muhungu arangirizamo umukobwa inanga. Burya inanga zigira icyo zimara mu mubiri, aratangira uruhu rugacya, ukabona afite nyine, afite ubimukorera ku ruhande. Urabeshya. Tukiri abana bajyaga bavuga ati arabizi ko abana iyo bageze muri adolescence barwara ibiheri, ibishishi. None iyo y'adolescent atangiye kuba yareba hirya, afite agakobwa bangana ku ruhande, bagatangira gukora imibonano mpuzabitsina, ntabwo ubona umukungu twa tuntu two ku ruhu dutangiye kuvaho, cyangwa umukobwa ukabona yatangiye gucya? Bishatse kuvuga ko amasohoro nyine avura uruhu. Amasohoro agira icyo amara mu mubiri. Akenshi iyo ari umushiri wawe cyangwa ari umugabo wawe, uza ari umugore urongorwa n'umugore utarongorwa. mbakosore ko bagira imu zisa. Ubona umugore asa neza kubera yuko buri munsi aba afata kariya gasiporo ko mu buriri bakaba. Ati kuvuga ko wowe niyo mpamvu uruhu rwawe se rusa neza. Njye ntabwo nayirara, njyewe nkunda imboro kabisa, kuko imboro igira icyo ifasha mu mubiri. Urabona nubwo waba nk'urugero byagura mu matako, sibyo? Gute? Kwaguka kw'amatako, kwaguka ko mu mpande k'umudamu, kugaragara neza, ukabona atangiye gutera neza, ukabona nyine iforme ye itangiye kuba yahinduka kubera yuko wa mugabo amurangirizamo. Nimba nta nyasha afite, agatangira kuzana ikibuno. Nimba nta ruhu rwiza yari afite, ukabona ko uruhu rutangiye gusa neza kubera ko afite umukoresha agasiporo, bya byuya by'umubiri bigasa nk'umusohokamo, ku buryo noneho atangira bushyashya, ukabona koko wa mugore afite umugabo umwitaho. Eva, umutwe w'imboro umaze iki bundi? Umutwe w'imboro uri icya mbere. Hari abantu nyine bavuga ati Icya bafite mbere, nyine bafite ntoya. Abagabo bafite ziriya mboro baba banagaragara. Agaragara gute? Nanjye iyo ndebye ubona mfite iyihe? Nawe ihereho. Iyo ndebye ubona mfite iyihe bwo? Umugabo urabona ufite uriya mutwe w'imboro, nawe ubwawe umubonye uramubona. Urabona iyo umugabo atangiye gushyuka afite uriya mutwe w'imboro munini, irashyukwa ya mboro igahagarara gutya ku Ariko buryo no yagiye kuvuga ngo ifite stamina. Umva, no mu ipantaro ukabibona, uburyo nawe uvuga ati koko iriya mboro ntiwayiha ntabwo yaba ahombye, kwa yuko uko akurongora wumva uburyohe kurusha uko wa wundi udafite umutwe w'imboro munini. Iyo inashyutswe irarega cyane, ikazana imitsi, ukabona umutwe nawo uvuyeho wese. Ni kwa kundi noneho yari kunyaza, nkatwe abagore dufite amazi dukunda kunyazwa, iyo ari kunyaza araza ku buryo bigera no mu gatuza no mu kanwa, agatangira kuyoga. Ahubwo bitera n'umugore sentiment y'umugore ayumva iri mu gukora sex, asa nk'umukubitira hasi mu gitsina cye. Iyo umuha igice aba agira ngo anyare, umugore atangira anyare Kugira ngo gake usobanurire gake. abantu. Kuyimuha igice ntabwo uyishyiramo yose, uyishyiramo igice kimeze gutya. Wenda nk'urugero iyi ni imboro yose, uyishyizemo igice. Noneho kugira wa mugore ase nk'uyumva neza, uyimuha igice nk'umunofesa, kumunofesha gake gake. Iyo bayiguhaye igice wiyumva ute? Biba bimeze gute? Ah! Utangira kumva uburyohe utari wumva, uburyo noneho yayigushyizemo yose, nanda yishyiramo yose, ukumva noneho utangiye gutaka utari warangiza. Niyo mpamvu rero nkubwira ngo abagabo bafite iramboro bameze nk'abadamu banyara, baba baryoshye umwihariko, baba bafite umwihariko wabo, kwa yuko bo nubwo bakora sex, buri ku muntu wese ntabwo yamucikaho. Ni hahandi usanga umugabo arongoye umukobwa, ejo atangiye kujya Garuka. Agaruka amuhamagara, ni uko uba waramuryohereje. Ariko iyo urongoye umukobwa ugatangira ukabona ntakiguhamagara, ntakikubaza amakuru, ni uko aba atararyohewe.